cege buryo number wabanjemo Mamadou yaricara nizo mpinduka ebyiri zabaye Mbaoma humo numenyele shampiyon gira nbishi Top skora Shampiyon ya Mbaoma ya garuzi Yatsizi vitako chumina yabita anusazi shize Mamadou Sy Nagyo tunabigira hon Nawe niwa mwatakanyi nusanzwi Hanyuma rero kuri ekipe yatenseri kazongo Na ekipe ifite abakinnyi Ngena tungu Na ekipe ifite abakinnyi Ndajya mvuga umwe kuri umwe Uno muzamu wabo ni umuzamu ufite amatiriti Ni umugane ngo yitwa Denis Senyondwa Senyondwa cyangwa Senyonjo Senyondwa Senyondwa umugadi wo muri Uganda hanyuma hari umu defenseur afite umukongomani w'igisore bafite defense ryoshye kubona uno muri umuntu wakodukuna resha uyu Abdul Rahman na Brassard Nshimimana Abdul yakiraga no bitongo Gedeon Ndonga Bivula ugambaye 22 kigihanga nacyo kigisore urimo kubona w'ibigango nuriye hanyuma abandi we nabasanzwe ruka byacaga Yves gatatu haca Aman wewe n'umwaka ushize wagize season nziza cyane mujye muri media w'umuntu ukira gatatu w'umuhanga cyane umuhanga ariko ubanze isezori ya nyuma arimo gusoza yafashe ruboneka ngo yarimo kwepo ajya mu arira manta akajya ajya hagati y'agahunga yashaka kujya kunyura muri media umugira umwana muto cyane namubwiraga n'amagambo menshi avuga ati ikipe z'i Kigali tubarangire gatatu muri ngo gatatu barabuze uri gukina ku mwanya utari wawe ngo yagiye kujya muri police bifuka kunota wanyu police yaramushaka hehe muri no minsi yashize cyagiye Christian yagiye Christian eh Christian waragaruse Hanyuma bafite umukaseri w'umusore hitima w'umunyakameruni ngo yitwa Joseph Tamaki Tonyo w'igisore cyo kuri gatatu Aramini bari aba yari yabamize yari yabamize Aramini bari uko yanavunitse nawe yari umuntu ugomba kuvamo hakiri kare rwose hakaza Justice yanjuti yawe wambana 18 w'umukongomani ahanganya na Rwanda urumva hakaza niyo nkuru sajyati hakaza Ciza Mugabo Hussein ndetse Ismaeli bafite umusore wambaye 17 muri tenseri nurebe tenseri uzamundebere ni umurundi ngo anyuze muri za Vitaro Nandira sinza makipe yambwiye anyuzemo technici ejo yari yasonze ikipe ya Peru muri Mediane aracenga arihuta none ukibuga cyose wagikira ba dawuda babaye abana ba ba we bego umusore muhanga ubwo niwo mayiro yazanye niwo yizanye uyu mutoza n'umuzi nyine ni umuhanga pe yanyuraga aho yigendera bakagira umwataka witwa Ismaeli Amor akenera muri Sirifasi uramuha baro ejo Yunus ngweho yakazwe gakomeye. Wenda kwa ari foto nabonye bamusimburanagaho. Yunus bikanga akajya kurema. Ibintu byarabibereye gisenye ko numva. Umuntu witwa uno kicize yamukiniraga nabi hari nk'amakontra tatanye nk'abiri yamwimagamagaporo. Eh. Ukabona bitindanye cyane. Ntamu ya nyuma. Bigatuma nawe ari gukina yira mantari. Eh ari kubwira abakinye ati kumutaba baro bimeze bite. Mpamya ko yene cyane kintu cyatumye no mutoza akuramo bakiza muri 1960 ningahe. Yabonaga nyine kiza na sajyati baviriye muri mwe ariko mbona bababaye cyane abakino basoze bavuga amagambo menshi rugufi babatekinisi baviriye mwe rimwe ari babiri ashiramo akana gatoya abakino bari yuburura kiza Huseni arashyira umupira ku rwego rwo hejuru kandi twa twara mubuze ahubwo se umuheruka muri mukura ashaka kuvuga ntabwo gikino umupira yavuye muri mukura nubwo ati kiza arashaje ntakirukanka uyu nimba umuhuje kino gitego ninde nimba umu njo bomwe yarabushije bitarabo hanyuma umukino yitwa nyo musimuje karese Mbaoma ntago ya delivery nawe nibyo ni hitimana vugaga nubwo ngo ntago twabonaga nyitandukanije ntago twabonaga ari gukina mu mwataka match igitangira rero wabonaga ntiyakina nka top score ntago akina nk'umuntu washoje afite ibitego byinshi washoje abacu nako batomboza yageze ahantu ujya mu rugendo gasiga back bakaje mu kibuga gute ngiye niba atari gutomboza wansobanura iki apere guza abakinnyi benshi mu mikino ya Champions League back ntiyagaragaraga umuzanye gute hanyuma kazu reka tugende nta tujye muri match nyirizina ekipe ya Peri ku munsi w'ejo nabonye ko bishobora kuza kwigora minota 10 ya mbere hari umuntu witwa Claude Capitaine wagize match mbi ku munsi w'ejo ku munota 8 gusa yaramaze gutakaza baro urafite ikintu ya defoye yo gushaka gucenga yatakase biramye byo gucenga uri umudefenseri Claude nawe byo bimuza mu nyango match zimaze kumbana nyinshi mu kanya gato nubonye garinsha uri umusore wa muruhure abashaka guca oya ubonye gasukuruha iyo defara yigira yo gushaka gucenga Hitiman niyo match yari gitangira kuri ze ni urumva ku munota wa 8 wabanga barabushize mu kanya gato ntimubonye aka uburyo tenseri yahushije bwabazo wavuga ngo ni nka kagarinsha karakaje mbere muri za highlight bongeye bitangiza ku ga highlight kabonetse ka nanyoga highlight kuga kuri ku buryo bwabonetse bwa mbere kwa tenseri ryari ikosa rikozwe na Claude ryo gutakaza umupira nubwo ngo yatakaje baro umva ukuntu na Claude ahubwo nabwo ngo umuwinga barayutwaye Ikipe tenseri itekora kombinezo binyuze masoye muri cyiza jise ndetse n'umusore bita Aman itima Aman yakase baro uyu musore w'umukongomani atera agapira adahagaritse uca ku ruhande gato bwari uburyo bwa mbere ikipe tenseri ibonye ku makosa yandi ya Claude niyo mugabo
atakaje baro aperwe riri muri offensive nemo kina isa nkwe nkiyataka ucenze wa mbere wa kabiri ugaze turamucengera kiwa hatanze bwo uri yohesheje kajeje ikarita ninde nene aranga ntago ndebye ariko ubwo hari umukino kina 11 wahesheje Gilbert umuhondo eh ukina 11 ubwo se si uyu musore ahubwo na kanze nkurebire urebye mu rushimbaraga afite imbaraga cyane navuga ni Elijah umushize kuri wa munyagana hagomba kuboneka igisubizo urumva ikipe ya Etincelles ibonye uburyo akirikare batitangira akazungu kurota wa munani bahushije kuri yo garinsha bahise banatera n'uyu mutwe wa boro munota uno mutwe wuteye ku munota wa 18 urumva munota 20 ikipe ya Etincelles imaze kubona akazi yo ebyizi neti zigitego wari umuri imbere za muryango wari umwe kora aka ngiye mu kanya ndarebye uziko n'abakinnyi biramanta ngo cyagezemo hanyuma ubwo Etincelles ikomeza kugenda yataka ikipe ya APR gusa peza kunyuza mbibona okazio ari nayo yabonetse mu 10 mu mukino niba ntibeshye mu minota 19 ono target ira ya Dawuda sinzi niba muyibonye aje shot tetere nyuma ya Sifasi umuzamo ukura azure bahanga rewo numupira w'umutambiko subiza mu kanu nabonye moro Pavel inzira nari makebuka rebe inyuma agiye kukura mu rusho ariko zanyereza icyo shaka kumva ngo okazio ya peri yabonye imwe ni umediate ni Dawuda ifatika ya ntitangible ni ya Dawuda kwatere nyuma Sifasi Dawuda ni umukinyo ukomeye wapi umuzamo arabupanshinga itujya muri corner agiyemo yakinyate Rastaman Richmond Lamte ndabigeraho nubwo ngo niba ikipe ya APR yari ifite ikibazo kuri Claude watakazaga baro wakinye nabi kajyagiye kinaga nabi ku munsi w'ejo barushwa arushwa gukina nabi ikindi hari gutanga santire ngo muwinga muri kumwe yakuzonze ntago uhumeka nta uri guhumeka akuriho no kwiruka nyine ku munsi w'ejo ashira ba baro mwiruka ashira ba baro mwiruka niba ngo niba ari guhora n'abawinga babanebwe abantu tukibeshye kukomeye none wuye n'abawinga byiruka nyeza mbate nzere ko bunafite taye nziza uzikoresha na bakadimu ni igisore cyane ni igisore ari umuntu muzahirwa arayifa tadasimbutse rero ko nareshye rebo ni umukongomani oya areshya n'abantu bose bahanuza buno bantu ba babudu bajya kuresha no mugeza ari bakiza ariko rebo tuna batanga ahita uko ashaka dasa Asa yatubira yumvaga akwiriye gutsinda kandi yari gutanga ano ko yari afite uburyo bwiza eh ahubwo iki izi kipe Etincelles ikuye ikwi nota kuri appel na police kipe zikomeza yatane igikombe cya champion kandi none bitayigwiririye hitima nyine rarya shoze twavugaga rero deni ringi rya Dawuda gusa cyo nyine riri twa ko Dawuda byari byanza b'imbere akaba ari we witerera bizamo izi bindi byagenaga biboneka na off target bya bindi byo gukina ariko bidafite umusaruro hanyuma na Tade ku munsi w'ejo match yari yanze hitima iri cyambi cyagiye yagiye kuvamo nyine ubona ko nta kintu gufasha ni defense ikipe ya appel irimo irahurika kubera ko moro yayizengereje ariko nawe nka Dawuda nta kintu gufasha muri mediane byari gutuma rero imiti ya mbere iza kurangira umutoza aravuga ati rero igitego kirema bushije cy'umutwe yabuje igitego kitabaho mu minota ya nyuma kandi mu minota ya nyuma hanyuma rero igitego yabije kurangira ikipe Etincelles yabonye corner eshatu zikurikiranye igitego bateri imwe defense ya peri isevi bateri ya kabiri bahanagura zikurikiranye induru zivuga imiririmo kwa kari imbere y'izamu rya Pavel inzira imiti ya mbere irangiye rero umutoza aravuga ati ibintu ndi kubona muri iyi match reka nkore impinduka Ramazani twe twabuze urumva Ramazani yakinye umwanya wa barafinda yese mushira eh nk'umuwinga nk'umuwinga ariko nyine nk'ikipe yarakinyemo none ubyongerewe ni umukinyo kinye muri Etincelles wakuri yo rubavu yakaba ari we ngenderwaho yayigoye cyane kandi twamubuze ejo twamenye cyoke nubwo twiga tubonga barafinda bakina nabi abakinyi bacu hari igihe twabuze none se Ramazani wari inyenyeri muri Sekafu ahise yiburu muri champion twabonye muri Sekafu aho umwanya arakina neza ubambwira mu nyuma yisezo bafite icyizere cyo kuma muri ape dore ikintu cyatunguranye umutoza twari gukora tuna ashizemo baka abari usimbura Ramazani akuramo Tadeo Wanga ashyiramo Lamptey yagiyemo bihita bituma Dawuda yigira inyuma asubira inyuma akina kuri gatandatu hanyuma Lamptey akinana na Lamine Ba nawe yarahari ubwo ni umukase rumwe na playmakers babiri yego byahise bituma rero ikipe ya Paris isa nkaho none itangiye kuyobora game kuko mu minota bakijyamo Apeli nayo cyanye umuriro irabataka kweri kweri irabataka uno musore buri kintu cyambere hariho fall uno lamped ni gutanga za baro zanyu zica mu bantu afite ukuna tanga baro nyine ikasi mirongo hanyuma ariko arabangutse mu maguru icyo adashoboye nuku kujya mu migigirano muri diwer ngo aziganye cyangwa gusubira inyuma cyane ariko baro ya nyuma kuyitanga ubona ko abizi ari naho bigoranye rero ko ino champion nyine yazamuye ijana ku ijana kuko muri ino champion bisaba gukora naho isaba kwiruka isaba imbaraga irasaba barabaye na mini ba mpira nk'itatu yarawufataga ajya gucenga agasanga bamwe bahise bamujya hari babiri bakahita bayitwaye papa basubize mu highlights ni champion ifite imbaraga ikintu nakubaje kimwe urako ukomeza
nabonye liste ejo mbona basimbura mwana mubaka mu bakinyi 20 umutoza yateguye Champions League ni kibaka ntiyabaga rimo wewe niba atari gutomboza coach muzanye mate mu champion ugwitekereza uko wabibonye oya naranatunguye uko twebwe twabonaga mu kinyamba gitanarangira kuko ya Paris yasishize twabonaga Arsenal ari kwishyura turabaza kuti Arsenal ko byende kose niwe tujya amasimbura nde Ramazan aga hanyuma akajya aze gucika umuso biza kuranya tubonye baka nti natunguye sinzi impamvu n'umutoza yabikoze ko ejo umutoza anze kuza kutuvugisha ariko twemeretse itimana Cyeri tima tubwira ati nyine ni tactique z'umutoza nibyo abayashatse ariko urumva yavuga nk'umutoza mukuru yatsinze se yakwanga yatsina match hanyuma ubwo abase bakimara kujyamo rero Lamine Yamal nibwo yakurota 18 yari kugira imvune ntago turamenye ngo izamaje kinini ariko yavunise itimana ushaka kuzatsinda yari barundende bamuhaye yari kuhandi bw'umuso none ase ndasigaye wenyine kurumva itenzera ikintu izamukaga yose kuri byari no koreye ikipe ya Pire gukora ama counter attack yari wenyine bimusaba kuzamara nka baro wahite ishya muri sifasi ya wenda mbaba we yashyiramo igitego agiye gutera baro tubona araguye ticara hasi nta muntu bari kumwe nta contact yabaye muri sakafa ntabwo byabaye kuri Lamine ba hari aho wari umunaniro yabaga umunaniro ntabwo yaba afite iyumvune wenda hari igihe bidakomeye ariko umukino yiyiziho akagayitoretse kose yarari no mu ikipe y'igihugu ya Olympique ya Mali oya ni fatigue muri sekafu sekafu yari wari umunaniro kubera ukuntu bamusabaga kudefanda ku ruhande rwa Claude buri kanya agera arananirwa seka tuzerekanye izo ukomeza tugikomeza nyuma gato y'ubwo yuko Lamine bavuyemo mutoza yaje gukora izindi mpinduka muri mita kabiri ariko kwa gukire kwa pe no gukina neza kwa baye mu match mita kabiri gitangira kubera ko Rambutera yagiyemo agatangira gufasha abakinnyi bakina imbere cyane cyane kubona imipira kwaje kurangira nyuma gato ya minota 15 nubwo apeli yabikoze nk'iminota 15 n'icyo cyakabiri gusa Etincelle yongera gufata inkoni iyobora match hanyuma bura Etincelle ifite uburyo yakinaga cyane cyane byubakiye ku bakinnyi babo bafite abakinnyi ba mediateri beza cyane bafite umukaseri w'imbaraga kandi bakinaga neza bakagira no juste gakinisha umusoro wa kongomani kakipasa katanga baro cyane cyane kuri bantu basore barimo abawinga bayo barimo no musina kugira ngo kwizera wavuye mu gice cy'uburundi no nawe uri kwizera yitwa ni Ismail w'umuhanga cyane byatumaga ari ikipe ya Pierre ihora isa nkaho iri kwirukanka inyuma ya ekipe ya Etincelle kujwa ahubwo ariyo yagira gute yayobora umukino kugira ahubwo Etincelle ikaba yayigenderaho nyuma gato ya nibwo Daoud yaje kuvamo ashyiramo Nwobodo niba ntibeshye batuguma bajyamo ariko nta mpinduka nkizi zigaragara mu bijyanye n'uko Pierre yasatira match yagiye kurangira uko mu minota 90 yarangiye bongera minota 5 umusifuzi ashyiraho n'utundi ku minota ya minota ya nyuma nk'umunota umwe wa nyuma usoza match ikipe Etincelle yaje igitego kitabaho Etincelle kandi kuki kandi ngo apere ubwo none nibwo Clément yarashye igitego Clément yahuje igitego mu minota 5 oya ta nabo match rije kurangira ariko muri ya minota y'inyongera 5 bongiyo urumva Etincelle yabonye mu na corneriga ariko bayitera mu buryo ntakunze bwo guherekanya bashaka bibona bari bashimijwe nuko match yarangiye abanganyije aha nabyo byashaka mutakaza umwanya arayimusubiza kugira ngo nyine imyo tugende mu match irangira umukino za kurangira ikipe ya PLF singanyije n'ikipe ya Etincelle ubusa ku busa afana Etincelle barishima kandi bafite rezo kwishima kubera ko amakipe yabasuye hariya bose akomeye nta nimwe yakuye amanota ikipe ya Etincelle ukuntu yayibonye reka zungu ni ikipe ikomeye ku buryo wa mugani wafana wayo ikintu cyo kwizonga n'amikoro twanaganiriye abantu bazi ariko amazina ku bakinnyi nta kibazo bafite nta kibazo bafite ku bijyanye no mu kibuga rwose bakira kandi papini wawundi muzagenda mugaruke yamo duseka twebwe ejo muri press conference havuga ati twebwe kuntu twize ko champion izaba imeze siko bimeze ati ntabwo abeshya rwose difference ni amafaranga gusa ukurikije ukuntu ikipe zagiye ku isoko zigura Hillary Butera niwe wambwiye ati nta kinyereka ko hari abakinnyi bakomeye baguzwe mfana wa pere aravuga ati abakinnyi barasanzwe ni kawaida cyane kuko niba utatsinda Etincelle yirusha nk'ibyo twavugaga papi akurikije amakuru yumvise uburyo apeli yubatse uburyo reyo yubatse uburyo polisi yubatse barabatse arya byinshi ariko bagera mu kibuga ayo mazina twavuze ahambaye yavuye muri Afurika y'Iburengerazuba ntacyo arusha kiza Hussein Mugabo ntacyo arusha kandi bamwe bamwe kandi umuntu wabimbwiye hambere avuga atari kumutibeshya tujye uko nabibonye kandi umuntu uzumbira ati nk'abakinnyi bashya baje ntacyo barusha bari basanzwe kigaragara kandi nibyo umukinnyi ukomeye ahantu hose abavuga kanyiza ibyo bintu byo bagiye Boko atagera mu Rwanda yakagaragaje itandukaniro Amisa Driki abakinnyi bagiye baza ba Papi Fati
naho unyuze hose baragwe guhera mu myitozo bati n'umukino idasanzwe usuko bakintu tuzana mu Rwanda w'abanyamahanga bose yari abasanzwe ashobora gutsinda agatanga pasi ariko cya kintu cyo kuvuga ngo n'umukino ukomeye pe ku macenga gutsinda gutanga wa mukino yino ubona ko hari ikintu arushaho yasanze nta kuntu apeli ku bakintu b'abanyamahanga barindwi yaguze biyongera kuba yari sanga baruboneka umbwira ngo ritime y'umukino apeli agenda kuri tenseri tenseri niyo yoboye umukino apeli yigenderaho ntabwo ari tenseri yari yobowe na apeli mu kibuga ni gute utabyibaza ku kipe twa championne 5 niyo mpamvu umutoza sinzi kubona ikintu yisobanura nubwo wenda hari ikibazo cy'abakinnyi ibyo mvuga abakinnyi twa twiteze sibo ni hari na bakangira niyo mpamvu umutoza agira akamuzana ya dute wayigiraho kubera ko nta kintu mama dusi yari bukore kikwereka ko ari umwata kukomeye kuko nabageze bajyamo se barirukanka ngo kugakagura abadefense ubwo se niyo apeli yamuguriye apeli yamuguze nk'umwata kuje gutsinda ibitego kurusha Mbahoma ariko Mbahoma ahubwo birisanga ari wongera gusubira mu kibuga Ramazani barongera bagatekerezwaho. Ramin barubwo yavunitse ariko nawe urasanga nta kintu kidasanzwe ari akora kibyo cyabaruboneka. Ndi muntu wagize match mbere ko ndiruboneka pe. Ariko na match bya Pyramide yakinye nabi buruboneka shoko kina nabi kubera umwanya kinishwa. Ruboneka ni mwiza ku 8-10. Ariko ruboneka nk'umu winga nagenzuye nsanga no umwanya umunanira. Amani yaramuzonze kuri gatatu. Arafatika yagendaga. Nyine ngo rega mu kanya gato yiti nyine byasabyaga ko nyine ashaka handi hantu yatubura. Kuba cyaje no mu video yanjye.